Umva se, none se ugeze ko abantu bahari, ikigo ari we ngumenemo bite birangiye? Wihanganira, asanze umukozi yahahishije ngo yakoze stock mu Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Izi moto n'izi kabu zose urazishyura. Kutongeraho naducyura. Aha turashize none. Wateze indege nubwo yacitse ugutwi, ariko iyi noti ya 5 itabikora, amenya ko Abanyarwanda nta gaciro agifite. Kandi inzara iranyishe kabisa. Nanjye arwaye giripe. None ubwo se? Wese arakemura iki? Kandi njye nta mafaranga afite. Ese amafaranga niyo uri burye? Kawe nyumvira, ariko kandi ntukajye umwana uvuga amagambo nk'ayo. Si ibyo se? Ubwo se ubwo tubigenze ute? Nyine nakubwiye ko buri wese ari bukemura iki, ukakemura iyo nzara yawe, nanjye giripe yanjye nkayitaho. Kandi njyewe rega nta mafaranga afite, nicyo kibazo njyewe mfite. Nakubwiye ngo nta mafaranga, ntabwo ariyo uri burye. Yego, ntabwo ndi burya amafaranga, ariko si ibiryo ntabwo ndi bubigure. Kubumba ariko ni umuco nyarwanda kandi wahozeho kera, ubu byose abasogokuru babikoze. Hari kera shabu utunze ibukiro, wowe se wembi kubajije wahabona? Nkabonye nawe ngiye gukemura ikibazo cyawe, kandi twumvikanye ko buri wese ari burwane n'ibi. Nyamara ujye wibuka yuko njya ngutabara mu bihe bikomeye. Wa mugani mfitemo bibiri byonyine. Kandi kurya ari icyatanga mu marangi. Ese mu marange ni ngombwa ngo ujye mu marange? Ntabwo wajyana amarange se niyo ugiye kurya? Urimo Ntose wagira ngo satani. tujye hande niho twajyaho 1000 se basi? Hari haruguru ni 1000. Tugategesha iki? Ubwo se urashonje umuntu ushaka gutega? Nashonje. Wagenda urategeshe, ubwo urarya hasenye se? Nkatega ngiye kunywa itabi gusa. Ntabwo byanga itabi ryakugiye mu bwonko ukampinga, nkubwiye ngo urarya hasenye isa itabi, mu byo navuze ubyumvishe? Nshatse kuvuga yuko umwotsi bangaburira ntaho bitaniye no kunywa itabi. Ubundi se ko waritumuye nk'umwotsi ukaryitera mu nshinge mu biryo, yumva atariho hasigaye? Ubwo bivuze ngo urashaka kunyicisha itabi? Hari umupfu upfa kabiri se? Ahubwo ibyo reka tubireke, ungutse agatekerezo. Reka twikorere aho zipfa ibyo kurya, none ibyo kurya turaza kurya tunywe, turakora ibya bindi biri mu ndirimbo ya Bruce Melody. Aho ya bibiri byonyine se? Bibiri nyine, nta niki kidashoboka se? Wenda kwereka wowe, urahita ugenda amafaranga uyahige mu bajama bawe ahantu hose hashoboka uyazane, nanjye ku bakobwa ubimbaze. Reka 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 sha, ahubwo njyewe ndajya kuzana abakobwa kuko nzi no gutera imitoma, njye gushaka ayo mafaranga. Ntabirenze, ntabirenze, ariko utagenda ngo ugende urebe hariya ba nyiranuze uhita ari buzane, uzane abakobwa beza ujye bose bazamo hano, tujya twanakura n'abakire bakaza tuvuga kahoze iparo uragira iki n'iki, uzane amafaranga, nicyo ngiye mvuga. Kandi ibyo ujye bindekere kabisa, abakobwa njye ndebaho. Ntari ibintu, ngaha tugende, iminota ingahe? Iminota nk'ibiri njyewe byose bimbaze. Ibiri si ubwo wavugishije umuntu abyemeye? Cyakora iminota 10. 10 gute se kandi utari buvugishe ubu? Ndazana benshi njye Reka, mfite. Isaha ndayiguhaye, umva, isaha ngende nanjye kugira ngo mbe mbeshya abantu, azane ayo mafaranga, ngende za hano, ikintu cyose ushaka, icyo utekereza, icyo wifuza, mbifite ngiye mu mufuka. Reka nkwizere kanji, ntari bitugende. Twagiye mu muhanda, ahubwo tubinjire. Umva se, ndashaka abakobwa mama. Oya, abakobwa ndi kuvuga ntabwo ari babandi bawe wabyaye, ndashaka ba bandi umuntu yajyana muri ghetto. Harimo akantu se? Akantu ko karahari, wowe igihe ikibazo ibiryo uraza urye unanywe, buri kimwe cyose kirahari, ariko banze nkubwire akantu gato. Bambwiye yuko isaha imwe abakobwa bose mba mbabonye, kandi igihe gishoboka baza ari benshi. Bya bindi byawe? Aha ntabwo ari bimwe byanjye, si ubizi mwara kuva kera. Okay sa, niba akantu karimo reka nze noneho nkuzanire abakobwa ushaka. Njyewe nicyo ngicyo nshaka nabi. Umugambi ni uwo. Uwo nguwo bankaga. Ibyo uri kuvugisha? Nari ndikubwira usa n'undi mubebe uri muri uno muhanda. Uri kumbwira iki? Wowe ngewe nakurebye, nakwitegereje, mbona inkoko yanjye ikwiye kurya wowe. Inkoko? Inkoko. Uburyo? Oya, bigira ikibazo, si inkoko gusa. Ifi n'ifiriti nabyo birahari kandi bitetse neza. Umubyeyi n'izi ikibazo mbere duhuye, umuhe n'izi icyo ufite. Impuhwe nazo, impuhwe zihari, ngukunze gusa. Nagukunze kandi maze iminsi nakubona. Si ubu ngubu gusa bwa mbere duhuye. Urangiye maze iminsi nkureba, buriya bati kwiye kuzajya inkoko Aya yanjye. mara, ahubwo iki gihe musigayemo kazi, uri kunjyana muri ghetto kumara ikigo. Oya, nta byo kuba dukaze wantu. Nose ubwo gukunda umuntu ni ibintu birenze? Njyewe naragukunze. Maze iminsi nkureba hano muri karitsiye uri gutambuka, nkakwishimira. Ikibazo ni uko ufatanye ndi kugera kandi kwihuta. Oya, ntabwo bitinda, ni ukugenda ukicara tukarya inkoko vuba vuba, ubundi ugahita Ni ugenda. ukurya inkoko gusa? Ewa, nta kindi kabisa. Ariko simana ubwo nkunda n'inkoko buri. Oya se, ifi n'ifiriti nabyo birahari. Yego. Kandi bitetse neza cyane. Gende unzara ibintu birenze gusa. Aya nta bya danger wumva. Washakiraga ikirere ukagira ngo Njyewe nashaka kukubwira ngo bya bintu noneho wajyaga wifuza, wabonaga mu mateleviziyo uvuga ngo amahuzi pari biki, saba pase buri munsi ugira iki, none uyu munsi mfite abakobwa 30. Bahise. Baba ni nyine bo bato ngo bakiri batoya bagize Ngo ibiki. si amasogoro yawe si ubwo? Oya, ego ndakubwira ngo twiza se nawumvishe ntabivuga ngo turi kukubwira hariya mu rugo, noneho hariya mu rugo hariya abakobwa barenze 30 bameze gutya, ariko icyo bategereje akantu ko kunywa, cyo kurya, kuko ntabwo wajya hejuru. Noneho mama yake n'aba nyina wabazanye. Abakobwa 30 se waje kubacuruza? Oya, ntabwo naje gusa kajya. Iyo tuba dushaka aho gucuruza twaba ugiye kujya mu ndaya tukazizana, tukavuga ati turajya tukwishyura ngaha, ntabwo wowe washaka kwishyura, urumva? Ibintu ndi kuvuga ntawe nk'umuntu nyine mfite w'umubosi ajya gusaba utwo twana, uraza ubonereho ubagurire icyo kunywa, amafaranga nyine tuhite tuzirabura kwa kundi. Yandi naguhaye warayanyishyuye se? Ibyo nutangiye kuzanamo inzika birahita bipfa. Ibyo ngibyo byirengagize, tubare nk'aho dutangiye ibintu bishya. Nawe nzayaguha no kuko Imana wowe byemere uvuga ati ayo mafaranga ugiye kuyampa, ubundi se uzi umubare? Oya, ntabwo ari ugupfa kwemera ngo amafaranga ndayaguha, ahubwo se nangahera mbwira n'undi. Nyine ngewe nkurikije nuko abakobwa wenda baza gushobora gusinda, wenda ntawe turi bwishyure, ariko bashobora kuza gusinda tukaba abacyura ibyo bari burye ibiki, barenga 200,000. 200,000. Turashize noneho. Ni isambu ni kugura se mojari cyangwa nirebera? Ujya ujya mu kabari ukabimara wajyanye ryaba barajya wariguriye ngo pampegisi ajya ni pampa ni pampa ni pampegisi, kuvuga ngo umusatsi washaje ugajyana ukarya inkoko, ejo akaba ari iyindi. None se ubwo urumva mbese atabajishije kandi atari byiza ko wa muntu wifuza hari ba bandi ujya wifuza, abato, abarebare, abagufi, byose. Ntabwo byakunda mama. Nari mbizi kuri bunguri, nari mbizi kuri bunguri, ariko ahubwo ntabwo we nari mbwira nzi kuri ikindi bwiza. kintu kizima, urumva? Ibyo ntabwo ari bizima, ntabyo ushaka, ntabyo ushaka. Wapi mani, wasanga ari ba bakecuru bawe. Oya, ndabanzana na ureka mbanze nkwereka. Nyereka ku mafoto yabo ndebe. Wamubonye uwa mbere, uyu ni uwa kabiri, mugira ngo hari urebere na telefone, ntabwo noneho ari nuzi. Uyu ni uwa gatatu, ngayibaze ubonye batatu, ubwo wumve aba nibo babinkweretse nyine abo mfite muri telefone, abandi noneho bararenze. Nababwiye ati icyo kunywa, icyo kurya birahari, none nicyo ndi kubura nibyo ndi gushaka. Tekereza. Ah, oya, amafaranga arahari, ndabizi urayafite, ahubwo icyo udashaka ni ukuyarekura kandi nanone. Uretse tubitekerezeho turebe. Uratekereza ibiki? Ntabwo ari umwanzuro w'urukiko ngo ugiye kuvuga biki, wewe byemeza amafaranga. Uzayanyishyura? Yego, gake se nzayaguha wowe. Uzayanyishyura. Ipfa kuba nemera ideni ngewe. Arababaye angahe? 400. 400 se, 400 njye nzajya nkwishyura uko bishoboka, ntabwo 1000, ntabwo 2000 akazashyiramo. Tujye mu rugo njye kuyegeranya nkwereka. Tugende, tugende. Tugende. Ariko uretse ngenda cyari kugenda nshakisha n'abandi nyine kugira ngo tuze gukora ikirori kirimo abantu benshi. Rwose ngewe nawe dukora ikirori cy'abantu babiri, nakubwo ni 32. Oya, wowe bashakishe. Nawe Urasanga nyaruka. mu rugo. Ubwo amafaranga abonetse ndazana ifamu, reka njye nyaruke mbarebe, ukamanuka hano hepfo. Sa nta kibazo, turi kumwe. Ariko nyine Ariko umva, uzayanyishyura sha, uretse uzahareba. Umva rero nkubwire ikirori tugiye kujyamo. Harimo inkoko, harimo icyo kurya, ikintu kimwe cyose. Inkoko no kuyirisha ni ifi. Kuko utari wambwiye. Ubu ngubu nibwo Nahagana nkubonye. he? Phone yawe ntikibaho, ni hano ruguru gatoya, ntabwo ari kure. Byose birimo? Byose birimo, inkoko, Nta kibazo ifi, kirimo. amafiriti, buri kimwe cyose. Gahibaze. Ibaze kurisha inkoko ifi. Ku buryo nyine ndi bujyeho nkaba nakorera Umva n'amafaranga. nkubwire, amafaranga, ariko utazana bya bintu byawe byo kuza gukura. Zanjye si Ibintu byo ubwo gukura nyine nubwo ugomba kubizi ko kugenda nyenye gahoro gahoro. ndahava. Nta bintu byo kugenda ukurakura. Ni hehe? Taza kunsebya wa muntu, ni hano ruguru gatoya. Hano ruguru. Ni hano ruguru gato. Harimo abahungu bafite amafaranga? Amafaranga arahari. Ariko ibintu byo kugenda uzana bya bintu byawe, wizanishwa ibintu byo kuza gukura. Mbese wagenda ahantu nta nyungu bifitemo? Inyungu ibyo ngibyo uri buze kugiramo n'ibyawe. Icyo mpfa nuko ndi bukujyana ahantu hari icyo, harashyushye, buri kimwe cyose kirahari cyo kurya. Umwana umaze iminsi uvuga ati ngo nawe maze iminsi ntarya inkoko. Nizere ko atari bya bindi byawe umbeshya, tukagenda tukajya hariya ngasanga nta kintu gihari, biba ari amagambo. Buri kimwe cyose kirahari. Ibyo bintu byawe byo uvuga ati ngo hari amafaranga, nta kazi ugiyemo, ibyo ngibyo by'amafaranga ubizemo nyuma. Reka nizere yuko ibyo ndi buze kubihasanga, sibyo se? Urasanga buri kimwe cyose kirahari. Ntabwo nabura byose. Icyo ushaka cyose kirahari, ariko amafaranga yo rwose uza kuza kuyambaza. Ndanywa, Uranywa, urarya, ndye. Uranywa, urarya, uhava indado witwara gutya gutya. Nyitwara Twagiye mu gutya ntahagana he? Ni hano ruguru gatoya, ntabwo ari kure. Twagenda. Tugenda. Ese mari kumwe nzanye ahantu mu bigunda nk'aha ngaha, tuje kwica umuntu? Mujama wawe wakubwiye mapu ari hehe? Araje mana, araje. Wese Nese araje gare igihe twategerereje. Araje, witegereza gato. Ushaka ibintu by'abana se no Ngenda ngiye ibyo bintu ngenda bikeneye cyane, subizi se? Ibyana bigwedera. Ngenda gatari bya bindi byawe byo kunjyana ahantu ngasanga. Ntabwo kuri adiri bufumane. Reka ji wanjye aze ajye kutugeraho, ntari we, ntugire ubwoba. Ngiye mba mbona ngiye. Upfa kuba ufite gahunda gusa bikurimo, shaka abana no kunywa. Uyu nguyu. Ko watinze se umushani yuko kabisa wategereje gahunda yawe imeze fresh. Ntuzi ukuntu mapu iteye hano haruguru kwa Tayiroze, niho ibintu byabereye. Byabereyeyo. Ibyana, urumva igipolisi, ikintu cy'ikinywaji. Izina. Noneho byo ni ku Hari ibya byana se? Ibyana. Nizeye ko nta mukecuru Ibyana bya bindi bya ngaho. Bya bindi nyine. Byatanje. Bya bindi noneho byubatse fresh. Yizera tugereyo tutakaremo. Niba ari bya bindi byawe, ninsanga hari umwana ufite ikibari cyangwa uri inyuma. Umva mani, n'ubundi ndiza yuko hariya n'ubundi ikigo kitaratungana. N'ubundi tugiye twicara ahantu, buri muntu mukubita imakuma kuma, tuzamuke, n'ubundi turasanga byatunganye, siko bimeze? Mani, wa mugani urashaka n'abakobwa twitwaza, kuko bari aho ngaho ntabwo tuziranye, bakaza kudutamo nyine tu. Hari abakobwa benshi mwana, kandi baje twabahaye gahunda, bazi ko bagomba gutama abantu, urumva? Muze mwebwe, ntimugire ikibazo, za Suzana zirahari rwose, barahari. Nese mani, mujama tumwizeye tujye, nta kantu ushyizemo ntaribi. Mani, tumwizere, uyu mujama ntago ajya mbeshya, nabikoze byaba ari ubwa mbere. Ahubwo reka mbereke, mwebwe muri gutinda, urumva hari abatipe benshi mushobora Okay, gusanga rekera. n'ibyana byiza. Tujye, ntaribi, tujye. Duhuze tugereyo. A few moments later. None ko njye nagutumye abakobwa benshi, nkabona ibihungu ari byo byinshi? Ikibazo si abakobwa, habuze amatike. Ese ni ikibazo? Noneho buri muhungu uri hano nahamagara umukobwa afate moto mpite nyishyura. Hamagare bosi shazi irabure zamene imifungo. Umva se, none se ugeze ko abantu bahari, ikigo ari wowe ngo umenemo bite birangiye? Asanze umukozi yahahishije ngo yakoze stock mu Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Izi moto n'izi kabu zose urazishyura. Kutongeraho naducyura. Turashize none. Wateze indege nubwo yacitse ugutwi, ariko iyi noti ya 5 itabikora, amenya ko abanyarwanda nta gaciro agifite.